እግዚአብሔር ተዛሙሪል ማኒቱ ወይ ሃክለረብስ ሃሌሉያ ሃሌሉያ ኮንግራት ተዛሙሪል ማኒቱ ወይ ኮይ ተዛሙሪት ኮይስ ቱሪኖሽ ሃኑሪ ሪብዛዌ ሃኑራዊ ዘቢሮንገራቢቤኦ ሃኑራዌ ሪብዛዌ ሃኑራዊ ዘቢሮንገራቢቤኦ ዊረባ ዊረቢንጋኖያጆ shima imana magambo nkata tugusa tumare twicare dashima imana kubwo uyu munsi imana yaduhaye kaduha ni gitaramo ciza imana ishimwe cyakabiri ndashima imana ko natwe turiho tugihumeka umwuka wabazima uyu munsi hariho wenda benshi bajyamye nijoro nti babzuka hari nabandi biriweho ariko aya masaha wenda batakiriho ariko kuba twebwe imana yatwirijeho tukaba turi no mu gitaramo cyayo imana ishimwe natekereje gushima imana muri iki gitaramo cy'abayumbe naho nsengera narashimye ubushize ariko numva ko ari ngombwa gushima imana mu magambo atarenze atatu efos muze shime namwe turi ku mwana icya mbere ndashima imana ko kuba yaradukoreye ubukwe bwiza imana ishimwe naje gusanga nsanga ntagikorwa kitaza kigora kigora ntikiza kigora itaragitangiza ariko iyo watangije igikorwa ni ukuvuga ngo kera kiba cyagize gute kiba cyaremere nateguye ubukwe ntababyeyi mfite muri iki gihugu mbonye n'abandi byabayeho ni ukuvuga ngo aho bari bari aho bari bari wenda nta murabizi ko iri haruguru habaye ibibazo ubushobozi abantu bategaga ku babyeyi noneho ugasa naho ubwitezemo wenyine ngatekereza cyane mbona nyine bizancanga ariko kuba dufite imana imana ishoboye byose tutakira ikumva imana idukorera ubukwe bwiza kandi ababayemo barabibonye bwari ubukwe bwiza pe sinzi ko wenda hari ubwo nari gukora burenze buriya ariko buriya nibwo imana yari yadupasha imana yo mu ijuru ishimwe shimiye abayumbe b'akarere ka kayore mu by'ukuri nanjye ndi umwe muri bo ariko cyane cyane muri iki kiyumbe cya kayore nza numva ko umuhamagaro wanjye ari ugukora ubu porotokole nabo barabizi hazaba n'igihe mpagaze hano nkabona nk'umuntu arinjiye yakagombye kwicara nkaha kabona atambitse nkari kaba numva no kwiruka nkamukurura nkamwizana nkabona gusubira hano mu mwanya waje ariko n'ubundi zoza mbakurura abazoza baje mu mwanya utari uwabo ariko kuba mwarambaye hafi n'abanye na perezida nasohoye save the date ndiriya hakujya namabwira perezida nama nabimuha umunsi twahuye ndamubwira ati ubu bukwe ni ubwanyu mu busengere muzadutwerere muzabutahe baremera ibyo byose barabikoze imana yo mu ijuru idakiranirwa izabibitura ndongera shimira aba bagabo bamwe ni ba grand frere abandi ni ba petit frere abandi ni ba anko abandi ni ba n'ababyeyi abandi ni ba muyomba mwambaye hafi ni ukuvuga ngo nabuze ahantu mbashimira kubera ko nta rusengero rwamugira ngo nzabasanga mu rusengero rwanyu mbashimire ndavuga ngo umunsi tuzohura ahantu twese turenze babiri cyangwa batatu nzakumwanya bashimire muri abagabo b'agaciro kuri nje no ku muryango wanje imana yo mu ijuru izabibitura ikindi n'abandi batarubaka mugende mu bitekerezo ariko bazobagenzereze nk'uko bangenjereje ni babiri nabo bagende bagere icya gatatu ndashimira uyu wacu hano imana yo mu ijuru mwumugisha kandi mwishe njyewe reka mbabwire akantu gatoya
buriya ari ikintu umuntu azatekereza ugatekereza noneho n'uburyo uzogikora bikagucanga tangira kuvugana n'uyu wacu abasore murabizi navuganye nawe mfite n'abandi ku ruhande twatuvugana uko iminsi yagenda ishira kabona uyu nguyu niwe uhawuza kabona karaza abanyoha kugeza ku munota wa nyuma noneho ndewe nafashe irembo ndakoshanya imyaka ibiri irashira ntarakora ubukwe ibyo byose byararangiye nuvuga ngo hariho byinshi byari kwitambika ubukwe bugapfa ariko imana yo mu ijuru imukoreramo nanjye nkoreramo buriya abantu batandukanye no kwihangana imukoreramo hari aho numvaga notsikira akampamagara akambwira ati nyabuna ibyo bintu wawutekereza cyangwa ibyo bintu wagiyemo si byiza agasuha akangarura tugasuha tugashorerana imana yo mu ijuru imuha umugisha ikindi cya kabiri ndashimira abantu bose batubaye hafi mu bibazo twagize ubushize twamaze gukora ubu mbere y'uko ubukwe buba nakoze ubukwe ku 18 ku 13 mfusha sokuru ubyara papa birambabaza yari inshuti yanjye birambabaza ntekereza cyane ukuntu sokuru apfuye mfite ubukwe muri icyo cumweru numva nk'aho ubukwe busa n'ubwo uhagarara muzehe arampamagara yambwira ati ntagira ikintu na kimwe cyohagarika ubukwe ahubwo ibindi byose byohagarara ariko ubukwe bukaba numva asubijemo imbaraga nyuma y'ubukwe dukora ubukwe ku wa gatandatu ku wa kabiri mu gitondo mfusha muramuwanje ntekereza ibintu byinshi birambabaza ariko nshimira abantu bose mwatubaye hafi imana yo mu ijuru we mugisha imana yo mu ijuru idakiranirwa izabitura ibyo mwakoze hanyuma ishimwe nari na serukundo na perezida nimo nari nabwiye ishimwe ryanje naritanze kare tukiyaturamya gutya nababwiye ko ishimwe ryanje nditambukije ariko igiterane muzogira kireba abayumbe b'akarere muzompamagare nubwo ntazoba ndi hano wenda sinzi ariko ninzoba mpari muzombwire ninzoba ntanahari muzompamagare munyandikire mumbwire tuzatanga idolari 50 dukomere imana amashyi ku bwa bene data barakoze cyane gushima imana ibaheze umugisha uyu niwe vice perezida w'iyi timu niwe vice perezida imana iguheze umugisha hanyuma nanone reka dushime natwe mu munota umwe hanyuma agira duhimbaze siko bimeze dushima imana ko yabanye natwe mu bw'utanu twari dufite imbarara mu by'ukuri twawuteguye bigoye cyane ariko imana ibana natwe kuba imana yaradufashije tugakora mu bw'utanu mwiza kandi wagenze neza bikomeye wagenze neza pe imana ya isiraheli yabikoze ihabwa icyubahiro nanone ndashima ku bwa bene data twafatikanije muri icyo gikorwa bagize neza cyane batanze ibyabo batanga n'imyanya yabo imana ibaheze umugisha rero twari tubakumbuye cyane bikomeye twari tubakumbuye pe mwebwe nti mwarimo dukumbuye butoto urumva butoto ni nkawe warusa n'ukumbuyeho gato kubera ko niwe wagize amajwi menshi cyane dushima imana kuba turi kumwe n'abayobozi bacu perezida n'abo bakorana buriya perezida ni nkawe bishopu w'abayumbe ahubwo nari mvuze ngo ni nkawe ubundi ni nkawe ni nka developpe de dute ni nkaho mba ngize nk'amashaka nkaho atari we ariko niwe yesi niko narivuze ni ukuvuga ngo uyu perezida wacu ni ukuvuga ngo niwe bishop afite inshingano zo gukontorora uturere twose two muri esite na wesite na noru na sidi rero kiyongozi turakubaha cyane kandi kuba uri n'umushumba zonyine bitwemerera kukubahira iyo titiri
rero imana iguheze umugisha kiongozi patro ubarikiwe sana twaraganiriye cyane kubijanye n'ino safari tuzagaruka kandi tuzagaruka no mukabiri eh tuzagaruka rero reka turirimbe mahaguruke mahaguruke tsereza mahaguruke tsereza haleluya sayesu batubwire akandi gace gasigaye amaze tumara tumu tusirimbe tuzamura ibiganza tuzamura amaboko yemwe haleluya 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 kongera mukomeze dore zimana icyubahiro twese tuzamurira imana icyubahiro atukuze oh haleluya haleluya Tell all I have in mind.